Ndabasuhuje mwese mukunda kandi mukurikira ibiganiro bya Biz Time TV. Nizere ko mumeze neza cyane. Ndahari nanjye rwose ngo mbagezeho amakuru ya siporo kuri uyu munsi tariki 13. Nk'ibisanzwe ngiye bagezaho, ndi Grace Iratubona. Ku munsi w'ejo rero hashize, ubwo ni ejo ku wa kane, mu mukino wa 16 wa shampiyona, wari umukino wa mbere mu yo kwishyura nyuma y'ukwezi amakipe yari amaze ari mu kiruhuko. Uyu mukino rero ukaba waraje kuba uhuza ikipe ya Rayon Sport ndetse na Gasogi kuri Kigali Pele Stadium. Gasogi rero ikaba yaraje kuba itsinda ikipe ya Rayon Sport ibitego 2-1. Naho mu gikombe cya Afurika naho rwose ibintu bimeze neza cyane, birashyushye kabisa. Ubu amakipe yamaze kugera mu mijyi itandukanye azakiniramo, akaba yaraserutse neza cyane mu myambaro ijyanye n'umuco wa buri gihugu. Ibintu byari byiza cyane. Kuri uyu munsi rero tariki 13 Mutarama 2024, ku isaha ya saa 4 z'ijoro, haraza kuba haba umukino ufungura iri rushanwa rya CAN, aho ikipe ya Ivory Coast iraza kuba ikina n'ikipe ya Guinea Bissau. Hagati aho rero ku ikipe y'igihugu ya Cameroon ibintu rwose ntago bimeze neza cyane, kuko ni igihombo gikomeye kuri yo kukuba itarahamagaye Mbeumo ukinira Brentford mu Bwongereza ndetse na Choupo-Moting wa Bayern Munich, kuko kapiteni w'ikipe ya Cameroon Vincent Aboubakar yamaze kuba yakurwa mu bakinnyi izifashisha mu gikombe cya Afurika kubera imvune yagiriye mu myitozo. Irushanwa ry'igikombe cya Aziya naryo ryamaze kuba ritangira ku munsi w'ejo, ubwo ikipe y'igihugu ya Qatar, ari nayo ifite iri rushanwa riheruka, yaje kuba itsinda Libani ibitego 3-0 mu mukino wa mbere nyine wabaye ku munsi w'ejo, ari nawo wafunguraga iri rushanwa. Hanze y'u Rwanda rero icyo wamenya ni uko Harry Kane yamaze kuba yaca agahigo kuko uba umukinnyi watsinze ibitego byinshi, aribyo 22 mu mikino ibanza. Aka gahigo kakaba kari gasanganywe Robert Lewandowski, nawe wari waratsinze ibitego 22. Uyu musore rwose nawe akaba akomeje kubaka izina muri shampiyona y'Ubudage. Ndabashimiye rero, mukomeze kugubwa neza kandi mukurikire ibiganiro byacu, byo nagahoraho. Njye ndi Grace Iratubona.